Oh no. Yeah. Oh no. Oya da. Fidel yahoze kera ari mwiza, akunda igitsina gore. Yasanze mu nsengero nyinshi njya kwigayo igitsina. Nazigiyemo, okay, nazigiyemo, sibyo? Nazigiyemo nyinshi pe. Basi uribuka ujya kuri rwa rusengero hariya hari batsinda. Njye naranateze njya mu ntara, papa. No mu ntara wageze? Ariko kujya ni ugusenga. Naza n'ikimba ngiye gushaka yo. Igitsina ko cyatsi abakobwa buriya wowe ntabwo nakumenyera. Rwose. Oya, ahubwo tugende twicara hariya ubonera agastori ubwo njyewe ngo kuri Benezeri, ngo wagiye ku rusengero rwa Benezeri. Njyewe buriya nari maze akanya ntuje. Twagiye muze. Oya, ariko ni Ariko man, nari maze akanya kubitekerezaho, ubwo natekereje Fideli ibintu ibi. Ahubwo Oya we, mwebwe na reka twicare hano mwebwe, buriya Fideli we. Wowe Fideli ntabwo umuzi. Umva story, umva noneho ibyo byo biri bya uru rusengero rwa hakurya. Rwa rundi njya mbona. Aha, okay, urarureba. Njyewe gutya, njyewe umusisi yarambwiye, papa, akana nawe narakaguyemo. Uri kubyumva? Umwana ebara ku mutima kabisa, noneho ariko narabuze uburyo. Ariko Noneho mu gitondo mbyuka ngiye kwifatira agasukari, ndagenda mfata agasukari, arangije arambwira ati: "Si uzi usenga?" Noneho se ngo saa 8 waje kujyana ko mba mbona wirirwa muri karitsiye? Gusa amasengesho ya saa 8 uri kuyumva? Nayibuka. Ese ni saa 8 noneho none njye ubundi uranzi nsenga njyewe? Aha, sawa. Fideli muzi mu Bakatolika, ubundi yabatirijwe mu Bakatolike. Hose ndiyo. Gute ugera mu barokore? Hose ngende umurokore, ngende umukatolike, ngende ishehe, nawe se iki ni iki? Iki ni iki? Urumva? Menya ari no gutubura. Njyewe saa 8 zarageze, ndoga, nitunganya neza, njya kureba baby wanjye Ebenezeri. Hariya hakurya. Ebenezeri. Ugiye kureba icyana? Gusenga, senga ni icyana, naravuze ati, Ariko ni icyana cyari cyakuraye. Biriya bintu bamubwiye Nibyo. Uyu Ni man, ni uyu mutipe ni kabayeho. Yewe, ntabwo hakurya. Genda genda Uze kugura biswi, tera story neza, urumva? Story uyitangira neza uko wakabaye. Aha. Uramuremeye. Urumva? Basha uramuremera. Ariko njye urabizi, njye bya nyabyo, njye noneho hano hakurya mbaza ahubwo byagenze gute? Kanihaganire. Baby narabuze ko mubwira ko mukunda, narabuze uko namubwira ko njye Utambwira ko yamusubwiriye mu rusengero. Ahubwo njye nagiye, njye ni umukristo, maze baby wanjye arahaguruka aratamba. Nawe Bimwe uratamba. by'abakobwa, nanjye ndatamba. Wari ubishoboye se cyangwa Njye kajya. wowe ugira agacira mu tunademu wa? Nyine kujya nawe ya ndirimbo ngo Gaca kuriya, abandi bo bakagenda mu bundi buryo, noneho nawe akagenda mu bundi buryo. Mu bundi buryo bwiwe. Ahubwo iyo umusizi we aratamba agashya, nanjye gutamba kwanjye ukaza userebeka. Bro, urukundo ni rubi. Iyo batinda neza mu rusengero, Urukundo ni rubi. iyo batinda bari gusirimba, yari kubacura, yari kubashyiramo za mbyino za bushari, subizi. Nawe gushiduka nazikuye. Urabona ni kwa kundi, urumva hari Ariko ukuntu ariko urumva yewe bikoreshejwe n'urukundo, uri kubyumva? Bikoreshejwe n'urukundo kugira mbonereho. Wenda akantu watwibira k'ibanga. Wagiye no gutura amaturo, ninjye witanguranyijwe. Jya gutura abone ko ubu ujya. Chérie ufite Oya nyine, wowe mbwira story neza y'ukuntu mwahuje neza mu rusengero, wamubwira ati: "Njyewe nakupenda sana, nakubizura." Ucyumva ijambo ati. Chéri, mfite amaturo, ubwo so ubwo sinabikotoye. Akashe umuntu wese mwahuye wawe ushaka. Umuntu wese yamwita chéri? Barakubeshye, ntibinabaho, ntibinabaho. Njye nagiye kubivuga bitewe nakoraga utuntu twose nkabona ntabifeelinga, ariko urumva aho narabikotswe mu rusengero najya gusenga. Noneho ntako yakanga umukristo nkanjye, yamwanga se? Kirora. Kijya kwihisha mu nama. Amabyiga ikirora. Yakije mu nama. Yakije kwihisha mu Burya nama. Bizave twaratuye, mu gutaha mpita ndamucegera akaboko gutya neza, ndavuga ati: "Sha." Nawe akavuga ati: "Dore umugabo turi mu masengesho." Twaragiye turataha, kugira amatwike twageze hariya iwabo karitsiye ko bafite botike, uvuga ati: "Fata agafanta winyweye, twakoze urugendo." None se ntaguciye mu ijambo, n'agafanta. Ntaguciye mu ijambo, unyibeye akabanga, wagiye gusenga iminsi ingahe? Ubwo ngubwo uwo munsi uba ukurikiyeho wasubiyeyo, byahise birangirira aho, byagenze ute? Ngiye twavuye hakurya hariya hadaciyemo iminsi, nahise nikoma hehe? Hariya boro hahandi hari icyumba bita mu mucyo. Ukazajya umanuka. Munsi yaho hari utubari twa danger twese twese, ni mu tubari gusa, ariko hejuru. Benezeri yajyaga gukora amasengesho hejuru. Oya, ni mu kindi cyumba. Ariko nyine munsi harimo utubari. Yego nyine, iriya nzu ubundi ni iy'utubari. Ariko bayubatse Ariko hejuru bayubatse bateganyamo ko baza hose bazashyiramo utubari. Bwari ubucuruzi. Ubucuruzi. Ubucuruzi nyine. None se Sasa ari ubucuruzi. Bari ku rusengero, iyo baza kubaka icyumba cy'amasengesho bakaba bajya baza kugira. Ariko se ko twari turi hejuru y'utubari? Ubwo ni ukuvuga ngo mwari byaga umuntu yajya kwihagarika akamanuka akajya mu kabari akabanza agasogongera. Ahubwo mbaza kwivuga. Ahubwo Aha boro kwinjira wabanzaga nyine ukatura, ukavuga ibyaha. Nyine ndavuga: "Mana umbabarire kubeshya, Mana umbabarire." Ati nubwo nkubeshye mu kanya Urumva? ukakunyasomaho nta kibazo. Mu mwuka wako si wose. Yabaga ari ukugabanya, ni ukugabanya, yabaga ari ukugabanya. Ibindi rero aho bigiye. Yewe noneho narivuze mu gihe cyo gutura, turatura, mu gutaha turamanuka, umwuka w'icupa uranyasa, urankubita. Umukobwa wanjye nari namubwiye ngewe ko ngewe ubwanjye ko ntanywa inzoga, ko ntazanywa inzoga bro. Hageze ubyitwaramo ute? Icyitwa Nakureba. Ubyitwaramo ute rero sasa? Umwuka warankubise, umwuka urankubita fo. None se Biya twaragiye, natinze ko dutandukana, nahise nkata ngaruka inyuma. Nahise nkata ngaruka inyuma, natinze ko dutandukana. Ujya kwishyura. Ubwo wumvaga uri kwaka, wumvaga uri kwaka. Biya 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 irahumura papa, karagara. Bajya bavuga ngo byeri ngo iraryoha, byeri ngo iraryoha cyane ahubwo. Yemera. Byeri se? Byeri se yemera. Ntabwo ayizi, aya yinywera utwuma, yinywera utwuma. Ariko ngizanisha Nzamuswere. Umva, mureke. Ako kantu ni kabi. Turabashimira mwebwe mukurikira 3D Rwanda. Tubashimira kahinga byagiye. Hello guys, turabashimira mwebwe mukomeje 3 Studios Rwanda kubw'urukundo mukomeje kutugaragariza nk'Abanyarwanda. Yego, njyewe nitwa Sikizo. Bakaba banyita Shogwe. Nanjye bakanyita Jeje. Mukomeze kutulikinga, muducommentinge, mudusharinge, natwe turahabaye. Oya, ni muri subscribe. Byose hamwe. Banyarwanda, ni mu bitugaragariza. Mubikurikirane kabisa. Imana izabaha umugisha kandi natwe tuzabaha umugisha ku Mana. Mukomeze. Imana Mukomeze imbere. ibakomeze ibahe Ngo Ibyiza byinshi, turabashimiye. Murakoze cyane.